Urakoze cyane ka twerekeze muri Eswatini ho Perezida wa Sena y'ubwami bwa Eswatini Honorable Pasteur Irindiwe Dramini agaragaza ko biteye ishema kubona hari bimwe mu bihugu bya Afrika bimaze gutera intambwe ishimishije ituma ibindi bihugu bigenzi byabyo biza kubigiraho yabigarutseho rero kuri uyu wa kane ubwo we n'itsinda ayoboye batangiraga uruzinduko rw'akazi hano mu Rwanda inkuru irambuye turegezwa no mugenzi wacu Ntete Olive afatanyije ndasaba Eugene Nuruzinduko rw'ibanza nini ku biganiro by'abagize Sena z'ibihugu byombi barebera hamwe imiterere n'imikorere y'umunsi ku wundi ya Sena y'u Rwanda. Uruzinduko kandi rugamije kwigira ku ntambwe Sena y'u Rwanda imaze gutera mu bikorwa bishyira imbere umuturage ndetse bikanateza imbere igihugu. By'umwihariko muri uruzinduko kandi banarebeye hamwe imiterere y'inyubako y'inteko ishinga amategeko dore ko ubwami buri mu bikorwa byo kubaka inteko ishinga amategeko nshya. Perezida wa Sena w'ubwami bwa Eswatini Honorable Pasteur Irindiwe Dlamini agaruka ku mwihariko babonanye u Rwanda utuma baza kurwigiraho. It is an honor when you find that there is an African country that you can actually look up to and say this country. Ni by'agaciro kubona hari nk'igihugu cya Afrika ushobora kureberaho ukavuga uti cyakoze neza ndetse hari byinshi nakigiraho. U Rwanda ruzi imbere muri ibyo bihugu aho rwabashije gutsinda no kwiyubaka nyuma y'ibibazo n'ingorane zitandukanye. U Rwanda turwigiraho ubudaheranwa kuko rwabashije kwiyubaka nubwo hatabuze ingorane ariko rwabaye urugero rwiza rw'insinzi ariyo mpamvu tuvuga tuti ibihugu bya Afrika turifuza kubigiraho and stood out to be a beacon of success to which as African countries we are coming to say we want to learn from you. Perezida wa Sena y'u Rwanda Dr. Kalinda François Xavier avuga ko ari iby'agaciro kubona hari ibihugu byifuza kwigira ku Rwanda nyuma y'ibihe rwanyuzemo ariko kandi agashimangira ko abari n'umwanya mwiza wo kugira ngo u Rwanda narwo rugire ubumenyi ruvana kuri ibihugu bindi. Turabyishimira cyane ko baza kwigira ku byo tumaze kugeraho bitwereka ko u Rwanda aho twavuye naho tugeze dusigaye turi urugero rwiza mu miyoborere turangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Natwe kandi hari ibyo tugenda tubigeraho niyo mpamvu mu busanzwe n'ubundi inteko zishinga amategeko zigirana umubano zigahana ibyo zizi zikashobora gufasha abaturage mu buryo buburushijeho. Honorable Pasteur Irindiwe Dlamini n'itsinda ayoboye kandi basuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi aho bunamiye inzirakarengane zazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 zishyinguye muri uru rwibutso. Mu butumwa yatanze yavuze ko u Rwanda ari igihugu cyagaragaje ubudaheranwa n'umurava nyuma y'ibihe cyanyuzemo. I'm heartbroken, I am shattered. How a country can face such cruelty is unimaginable. Umutima wanjye utewe intimba n'agahinda kubona igihugu gishobora guhura n'akaga nk'aka. Biragoye kubyiyumvisha. Ndifuza kubwira Abanyarwanda nti mwarakoze kudaheranwa n'ibi byose, mwarakoze gufatanya, mwarakoze kuko byatumye ibihugu bya Afrika biza kubigiraho. Ndetse ndashimira by'umwihariko Perezida wa Repubulika Paul Kagame ku miyoborere myiza n'umwete ndetse no guhagararana n'abantu be. Abanyarwanda bose mwarakoze cyane. Basoza imirimo y'umunsi wa mbere w'uruzinduko, izi ntumwa z'igihugu cya Eswatini kandi zasuye ingoro ndangamateka rugamba rwo guhagarika Jenoside. Bikaba biteganyijwe kuri uru ruzinduko ruzamara iminsi ine. Ntete Olive, i Kigali.